Umunsi umwe. Umunsi umwe rero, reka nkuvire ahangaha njye gushaka amafaranga nyine. Ninjya muri boîte, nimvayo mpure n'abanyerondo nijoro. Oya, nahuye n'abapolisi. Mpuye n'abapolisi baraduhamagara, batubaza ibyangombwa, ndabibaha. Bambaza aho mvuye, ndababwira nti mvuye kunywa agacupa. Mbabwiye ngo mvuye kunywa agacupa, barambwira ngo, ndababwira nti ibyangombwa siko mwabibonye? Ni ngaho nimunsubize ibyangombwa byanjye. Bahita banshota umugeri, bahita bankubitana n'undi mwana twari twicaranye. Iryo joro baradukubise, baradukubita, birambabaza. Mu buzima bwanjye nahise ntekereza jenoside, nahise numva ntekereza uburyo Interahamwe zajyaga zikubita abantu mu ntambara. Ndababara bigeze nkambwira abantu, ndababwira nti aho kugira ngo mudukubite gutya, burigade irahari, umudugudu urahari, akagari karahari. Buriya aho kugira ngo ufate umuntu mukubite nk'Interahamwe, burya wamujyana ukamushyikiriza ubuyobozi bukagira icyo bumukorera. Nta kosa mumfatanye, nta gihanga mfite, sindi umujura, sindi iki. Ibyangombwa mwansabye nabibahaye, ariko noneho murandenganyije, murankubita. Ubwo noneho ibyangombwa barabiduhaye, barangije batwambura inkweto zacu twari twambaye, barazijugunya, baratubwira ngo nitwirukanke vuba dutahe. Ibyo bintu byarambabaje mu buzima bwanjye, ntabwo nabyihanganiye. Ako kanya bari kudukubita, abanyerondo bo mu mudugudu bahise baza, baravuga ngo aba bagore nimubakubite, ngo ntabwo bajya bishyura umutekano. Kandi buri kwezi narishyuraga, n'igihe umuntu wa mbere wishyuraga neza mu gipangu twari dutuye. Ubwo ndangije, ntabwo byaciriye, hahise haba inama y'abantu bakoraga nyine uwo mwuga. Iyo nama nari nayitumiwemo kuko nari umwe mu bantu bari bahagarariye abamama bakora uwo mwuga w'uburaya. Ndagenda njyayo. Ikintu cya mbere bavuze, narababwiye ni njye mfite ikibazo kandi cyihutirwa. Bampaye mikoro, turaganira, ndabibabwira, mbabwira ibyambayeho, mbabwira n'ukuntu byagenze. Baravuga bati baguhohoteye. Ikintu nashimye, nkashimira n'Imana, komanda w'akarere yahise aza gushakisha abantu bakoze iyo patrouille ya nijoro nyine baduhohoteye. Ariko nanone ikintu cyambabaje, burya ijoro nijoro ntabwo abantu badukubise, urabona niyo umuntu ari kuguteraga anagutuka, agukubita, ntabwo ubasha kumwitegereza neza. Bazanye abantu baraye patrouille ya nijoro, tuyoberwa abantu badukubise. Ariko ndavuga ni nacyo, uko biri kose, nubwo ntabashije kubabona ngo bahanwe, ariko leta urumva ko itabashyigikiye. Numva ndishimye, ndavuga nti Imana ishimwe. Burya aho kugira ngo umuntu agukubite bihere mu mutima, bakurenganye biherezemo, njye narabivuze kandi mbona ko bakurikirana ikiremwamuntu, numva ndabyishimiye. Ariko byari byambabaje kurenza ibintu byose. Ntabwo wigeze ugira ikibazo cyo kuba.